ubuzima bwaroroshye. Iyo nshaka kugurisha cyangwa se gukodesha umutungo wanjye, nk'inzu, ikibanza, umwanya w'ubucuruzi, ntago bikingora. Njya ku rubuga vubadealers.com, nkabasha kumenyekanisha nta kiguzi kuko byose ari ubuntu. Kimwe n'iyo nshaka inzu yo kwimukiramo cyangwa se ubucuruzi bwanjye bwagutse, nshaka aho kujya hashya, n'ubundi njya ku rubuga vubadealers.com, nkabasha kubona imitungo yose igurishwa cyangwa se ikodeshwa hose mu gihugu, nkihitiramo uwanjye. Dore ko n'ahari ubuntu nta mafaranga ncibwa. Vubadealers.com bigufasha kugurisha cyangwa se gukodesha umutungo wawe nta kiguzi uciwe. Niba kandi nawe wifuza umutungo wo kugura cyangwa se gukodesha, sura urubuga vubadealers.com ubashe kwibonera imitungo yose igurishwa mu gihugu hose nta kiguzi uciwe. Kuri vubadealers.com duhaye ikaze imitungo yose y'ubwoko butandukanye, nk'amazu yo kubamo, amazu y'ubucuruzi, ibibanza, amasambu, amapartement, ibiro n'indi mitungo yose nk'iyo ngiyo. Wanadusanga kuri social media nka Facebook, Instagram na Twitter ushakishamo Vuba Dealers. Vubadealers.com. Let's drive rich to your deal.